Ese wabyutse ukaza hanze? Waje hanze? Ntabwo isaha yo kubyuka iragera. Ntabwo isaha yo kubyuka iragera? Nese kuki udashaka ko bakogosha? Umuntu yogoshesha ari uko nyine umubiri we uri kubimwemerera, iyo utayimwemerera ashobora gufatwa n'uburyo bw'ititimira. None se ubumva umusatsi utakubabaza? Aya. Ngwino tujye hanze hakiri utembere. Yarampamagaye kuri telefone nyine. Arambwira ngo ninze ngo duhure ngo ampe ubutumwa bw'umuntu wamuntumyeho. Ngiye yongezeyo ankorera ibyo ngibyo. Kuki utatabaje? Nagerageje gutabaza apfuka urushyi ku munwa. Ntibyakumvikana kuko aho yakodeshaga yabaga ahantu hari inzu ya wenyine. Yagufashe ku nshuro ya mbere niho wakuye ubwo bwandu bwa SIDA? Wamenye ko ubundi ufite ubwandu bwa SIDA ryari? Ntwite ngiye ku gipimo. Utwite? Nibwo bakubwiye ko wanduye? Yego. Kubyakira byari bimeze bite ukimara kumva ko wamaze kugira ubwandu kandi unatwite ku myaka mikeya nk'iyo ngiyo wari ufite? Byarangoye cyane ndetse na n'ubu iyo mbifuzeho agahinda karanyica nkababara. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe. Oh haleluya. No miteho mukiza we umvuko nganya ubwugenderera abandi nanjye ntusige Yesu mukiza umvuko nganya ugenderera abandi nanjye ntusige. Ndabasuhuje mwese nshuti bakunzi b'Impanuro TV, mbaye ikaze nshimire mwebwe mudukurikiye n'uyu munsi mukaba mukidukurikiye mukamaza gukomeza no kudukurikira. Shimiye wowe kano kanya ngiye gufata uyu mwanya urimo uratureba ugakora subscribe kugira ngo gahunda zose zikomeze kugenda neza cyane. Ni ibintu by'igiciro gikomeye cyane kuba muri kutwumva, rero mukomeze kugubwa neza. Gahunda zanyu zose Imana ikomeze kugenda izitaho. Turi mu karere ka Karongi, turi ahantu hazwi nko mu murenge wa Bwishyura, n'ubundi ni hafi y'umujyi wa Karongi nyirizina. Turi mu muryango, n'umuryango ufite ubuzima, navuga ko ari ubuzima bugoranye cyane biturutse ku bibazo bitandukanye numvishijeho nkavugariye kafateka no kwatuganire nabo. Numwana mukobwa turi kumwe no kuri kamera z'Impanuro TV, reka tubanze tumwakire abanze abibwire kugira ngo tuganire tuziranye, kandi mwese muhawe ikaze ku biganiro byacu by'uyu munsi. Uraho neza? Yego. Wongere ijwi kugira ngo abantu bagukurikiye baze kurushaho kukumva. Amazina yawe ni ayahe mukobwa? Nitwa Uwiragiye Petero Niro. Baguhimba nde? Nagihimba n'umfite. Uri mama nde? Mama Teta. Mama Teta, rero uhawe ikaze ku Impanuro TV ngo byose bigiye kugenda neza cyane. Rero hari ukuntu ibibazo biza ibindi bigahita, ngire ngo rwa rugendo rurerure kugira ngo tugere hano hantu mutuye, ariko shimiye ko twahageze kandi utuze kandi wumve ko uri kumwe n'umuryango mugari w'Impanuro TV. Tugiye kuganira ku bibazo byawe, ariko nyirizina tubanze tumenye wavutse ryari, wavutse mu buhe buzima, wavukiye hano turi bimeze bite? Navukiye hano nkaba naravutse 94. Yego. Ni hano hantu turiho ni mwavuki? Hano. Muvuka mu muryango w'abana bangahe? Umuryango w'abana ni batandatu. Uru wa kangahe muri abana batandatu? Ndi uwa gatanu. Ni uvuga ngo ubanziriza umuherereze? Yego. Hano mu rugo se abo musigaye mubana ni bangahe? Ubu ngubu dusigaye turi kumwe, ndi kumwe na musaza wanjye mukuru. Mukuru mwese, muri mwese? Oya, akurikira imfura ya mama. Ubwo ngubwo ariko uwo musaza wanjye nawe akaba afite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe. Ese wabyutse ukaza hanze? Waje hanze? Ntabwo isaha yo kubyuka iragera.
Ntabwiza ko byo kiragera. Nese kuki udashaka bakogosha? Umuntu yogoshesha ari uko nyine umubiri uri kubimwemerera, iyo utayamwemerera ashobora gufatwa n'uburyo bititemera. None se wumva umusatsi utakubabaza? Aya. Ngwino tujye hanze hakiri utembere. Niko. Niko furuja. Ngwino tujye kukogoshesha. Ngo nakubwiye niko bimeze. Ngo gute? Umuntu nyine uburyo umubiri we umeze uhita urwara ititimira. Uramutse yogoshesha turwara ititimira? Uyogoshesheje utabifashe mu mutwe neza ko ari wowe ugiye kuyogoshesha. Mbese uri kubabara hehe? Naho. Urumva nta kibazo? Nta kibazo. Wamenye se? Nuko uri umusore. Mama we yitwa nde? Uburyo bw'umuntu ntabwo bugira nyina. Ntabwo uzi ukuntu mama wawe yitwa? Uburyo bw'umuntu ntabwo bugira nyina. Mushiki wawe yitwa nde? Na mushiki we numva ari nk'abantu tubana babivuga, ntabwo mba nzi uburyo yaba agororotse. Ufite imyaka ingahe? 25. Ubwo wavutse ryari? 8/8. Wigize wiga se? Nagarukiye mu wa kane. Ni iki gihe kane wibuka? Nibuka mba. Bayandika gute mba? Ni mana ba. Ni irihe jambo ririmo igihe kane mba? Umwenda. Umwenda. Irindi? Baro. Baro. Irindi? Kugarura kwa umwenda ugarura ku mubiri. Furuja ngaho rero ngo duherekeze turataye. Ko nakubwiye niko meze. Gute? Ubwo mbyutse isaha itageze nyine. Ntago naba nkigishoboye uburyo meze. Isaha yo kubyuka ni isanga he? Ngo biterwa n'igihe umubiri ubifatiye. Ngaho urabeho furuja? Yego. Wa kujyana kwa muganga se? Ntago ndwaye. Abandi tubana ni abana babiri. Ba mukuru wanjye yahasize, yaragiye, yarababyaye basiga hano ngo agiye Uganda. Niko mukuru wawe yabasize abana ryari bimeze bite? Yarabyaye amajije kubyara arabazana basiga hano araducika aragenda. Kuva icyo gihe ntiyongeye kugaruka? Kuva icyo gihe ntabwo yigeze yongera kugaruka. Abana bafite imyaka ingahe? Abana hari uwo afite, umwe afite imyaka 6, undi afite imyaka 4. Imyaka 4. Ntabwo byoroshye cyane. Ubu hano umuryango uri gukurikirana abana bangahe wowe? Kuko nabonye niwe ufite imbaraga zo kubagira icyo ukora. Mukecuru nabonye ashaje cyane. Njyewe ubu nkurikirana abana. Ubu twese hamwe twaba turi abantu 9 hano mu rugo. Ariko nyine ubuzima ni hatari. Ikibazo cy'ubukene cyo kiratubangamiye cyane. Wakagombye kudufasha. Yarwaye mu mutwe nyine, yagize ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe. Nanjye nkaba ubu mfite abana 3. Umuhungu yamfashe ku ngufu antera inda. Ese nyuma ndamubwira tuzaze tujye ku gipimo, arancika aragenda. Igihe ngiyeyo, ngezeyo nsanga nanduye SIDA. None ubu ngubu nyine kubaho hano muri uru rugo biratubangamira cyane. Na mama arashaje n'umukecuru. Mbese muri make ni ngiye byose bireba. Wenda tugarutse ho gato ngo naho zingira ry'ikibazo nyamukuru gitumye turi aha ngaha. Ubundi nyirizina wafashwe ku ngufu ryari? Byagenze gute? Wari ufite imyaka ingahe nyirizina? Nari mfite imyaka 18. Wafashwe ryari? Wafatiwe hehe? Wafashwe nande? Mu by'ukuri umuhungu wamfashe
yacuruzaga mitiyu yitwa nde yitwa inos inosa nde sengiyumva inosa sengiyumva yego mm-hmm. yagufatiye hehe yagufashe ryari yamfashe 2012 mm. ko ndumva narabyaye mu kwezi ari mu kwezi kwa 8 2012 2012 yego nibwo wabyaye mm-hmm. urumva wabyabaye muri 2011 gutyo ni barabyaye muri ayo mezi so mm-hmm. yagufashe ku ngufu mwari musanzwe muri mufitanye umubano runaka cyangwa nta yindi imishyikirano mwajyaga mugirana nta mishyikirano yindi ntayo yagufashe ku ngufu yagufatiye hehe ni yagufatiye iwe yagufatiye hano yagufatiye hehe yamfatiye iwe umuryango ingaruka byakugizeho niyo kwandura SIDA mu buryo bw'ihohoterwa ndetse bikabyarageze naho bifata iyi ntera biriho uyu munsi n'ingaruka izi ngaruka nizihe byakugizeho ku Rwanda rwawe ingaruka byangizeho njyewe ubu nuko ndi kurera njyenyine kandi ikindi cya kabiri aha mu rugo nta uhari wakagombye kumfasha mbese ubukene ni bwose nkuko nabivuzeho mbere uwakamfashije yahise arwara nawe afite uburwayi bwo mu mutwe mbese nyine kubaho hano hari n'igihe tutarya hari n'igihe tubura n'isabune kubera ikibazo nk'icyo niyo ngerageje nkafata isuka ngo ndahinga umurwayi abijyamo akabisarura biteze ugasanga inzara iratwishe mbese mu nzu namwe mugiyeyo nta kintu mwabona nta kintu kirimo hari uburyo runaka twatubwiye tugitangira utubwira ko ufite abana batatu none se mu mubyirana bwa mbere mwese mubyara impanga eshatu cyangwa oya ntabwo zabaye eshatu twarabyaranye nyine ubwo bwa mbere arancika aragenda nyuma yaho hashize igihe arongera aragaruka ati nuko urwarakoze kumishira ntiwabivuze arangije nanone arancukashwa yamaye 5,000 arongera ntera iyindi ndambese wagira ngo yari gatumwa ubu nanone mfitemo undi mwana w'umukobwa w'imyaka 4 yanteye mu icyo gihe ntibutse muri icyo gihe uwa gatatu wese uwa gatatu we ntago ari uwe kuko harundi nawe waje kuko kubera ubukene n'ikiba n'ibibazo byose akajya mfasha mu bibazo akampa amafaranga y'isabune akampa amafaranga yo guhaha ibyo ntekera abana nawe turabyarana dufitanye umwana w'amezi 5 agufasha se kumwitaho wenda agufasha kumwitaho n'ibindi bibazo we amfasha kumwitaho nta kibazo hari ubwo n'abana batatu bawe nabo babiri mukuru wawe yasize hano mukuru wawe se we yagiye ntabwo muzi hari ngo n'irengero rye ntabwo tuzi irengero rye ubuzima uyu munsi bwanyu iyi nzu yanyu yo ndabona nayo isigaje ama zubangaye kaba nayo irihiritse niko ubundi si ibibazo by'imibereho hano umukecuru wese bimeze bite papa wanyu wese bimeze bite papa wacu we arafunze yafunzwe ryari yafunzwe kera tukiri abana batoya kugeza na n'ubu umukecuru wese bimeze bite ubuzima bwe bw'ubuhagaze bite umukecuru nawe nyine umukecuru uri aho ngaho baraje bashyira amapironi baradukikiza ahirya hari ipoto ntago bari batwishyura kandi abandi ba mbere amafaranga barayabonye twebwe twasigaye hagati babonye amafaranga ngahe uwonzi bamuhaye 5,500 byaho bashyize ipoto naho mwebwe twebwe nta kintu baratubwira urabona hano ni ipironi na haruguru n'irindi aha ku irembo naho hari ipoto ry'icyuma amasinga barayafashe baratuzengurutsa murabibona namwe mufite ubutaka se hano bwo guhingaho mufite ikindi kintu runaka yenda cyunganira imibereho yanyu aka karema karaye po gato nakacu naha ku irembo hashinze ipoto niho hacu dufite ahandi se kugira refa mukabane nahandi naha abantu batuye aha hirya n'abandi bari hirya ahangaha ntabwo ari mu kwacu ntabwo ariko ntigeze habanyutse kumbona yenda ko hagabanije byakaba yenda kuba aritwa ubutaka bwanyu oya ntabwo ari ahacu ntabwo ari ahantu rero hari
umuntu udukurikiye ashobora kwibaza avuze ko ari umusaza wawe mukuru ufite ikibazo cyo mutwe ubumuga bwe bwaje ryari yafashwa ate mwaramuvuje cyangwa dusobanurira aho hantu nawe akijya gufatwa yaratangiye yari afite insina yateye hano gutya ku irembo aragenda afata umuhoro arazitema zose azishyira hasi tugiye kubona tubona atangiye kutoga atangiye kutiyogoshesha twamaze se bimeze bitaka twihorera agaceceka nahinga nyine nkuko akajya mu bishyimba karandura bitarera bikiri ibintu by'imiteja nuko umuntu tubona bibaye gutyo kugira ngo mwamubonye aho aryamye ntiyogoshe ntiyoga ntafura mbese nuko abayeho none se wenda hari uburyo runaka hari imiryango ifasha abana n'ubwandu hari imiryango ifasha abana babyariye iwabo bakiri batoya emwe n'indi igiye itandukanye yita ku bababaye hari wowe wari wabasha kugezaho ikibazo cyawe se cyangwa inzego runaka wagejejeho ikibazo cyawe cyangwa se abantu runaka ku ruhande rwabo njyewe aho mbona wenda imfashanyo ni umwana wanjye mukuru yavukanye ubwandu nawe ko nagiye ku gipimo indi ifite amezi 8 uwo mwana bitashoboka uwo mwana niwe ufata 3500 ku kwezi naho wese njyewe ntayo mfata osewe abasha kujya yagiye mu ishuri ariga bariga arimo wa kabiri nawe yarageze ajya kubaza se impamvu inkomoko ye akubaza ibindi bitandukanye ni ibihe bibazo ajya akunda kukubaza cyane umwana wawe ajya mbaza ngo ese ngo papa ari hehe nawe ni papa wawe rero sinzi iyo yagiye arongera arambaza ati se ibi binini mporanywa ni iby'iki nawe ati ibi binini rero n'uburwayi wifitiye nzagusobanurira umaze gukura ko nyine aracyo ikintu kiguhangayikishije cyane rero nyamukuru ni ikihe petroni kugira ngo twumve neza uko bimeze ikintu kimpangayikishije cya mbere ni ubuzima ndimo n'ukuntu ubu abana banjye ejo hazaza bazaba babayeho kandi nk'ubu ngubu papa arafunze mukecuru ntako ameze murabona inzu ubu imvura niyongera kugwayo rwose izahita igwa hasi icyo nsaba ni ukugira ngo mumfashe mumvuganire mungirire ubuvugizi ni ukuri nk'ubu iyi miryango y'abana 8 bose mbana nabo ni njye bareba ntaho mfite mpinga umva nta kintu na kimwe nishoboreye uretse kumvuganira byonyine hari ikibazo umuntu wese yakwibaza bitewe nabona ubuzima urimo ese iyo urebye ubwawe ubona hari icyizere wifitiye ejo uvuga ko bino hari ibintu bishobora guhinduka ku buzima bwawe cyahinduka bitewe na leta uburyo yaba imfashijemo cyahinduka rwose ugasanga ese ndi n'umuntu nanjye ndi kujya mu bandi nkavuga ko ndi umuntu kuko ubu ngubu hari igihe bindenga nkashaka no kujya mu kivope bikanyobera nk'iy'abana bambajije ati mayi turarya iki nta kintu ndeba gihari numva najya mu kivo gusa nta kindi nabasaba kumvuganira no kunsabira imana yonyine ikampa imbaraga ubuse wowe ku ruhande rwawe ukoresha irihe banga kugira ngo hano babone icyo kurya niba mu mirima mu murima wanyu nta n'ikintu cyitwa igihingwa nabonye munsi y'ibirutoki nabonye ririmo narwo rutari ibitoki ukoresha ireba kugira ngo abana babone icyo kurya hano n'uramukecuru n'uyu murwayi wanyu bimeze bite icyo kurya nk'iyo nahinze nk'uko nyine ni ukugenda ndonderereza naba nabonye umuntu mikiraka nkakora gutyo nuko tubayeho nta kundi nababwiye ko hari n'igihe tuburara nyine ntawe uhora afite igihe cyose hari igihe kigera nkabura n'ibyo kubatekera nkewe nkabura n'isabune yo gufura imyenda nambara ese bitewe n'iki guceceka icyo gihe cyose umaze gufatwa ku ngufu ndetse na nyuma yawe kumenyeza kumenyera ko wanduye ndetse wowe n'ibibazo bitandukanye kuki wese mu kumeza guceceka haracecetse nyine kuko nabonye nta kindi nakora
narebaga ko kuba nabibwira umuntu wo nabibwira uwo ari we wese yanseka ndaceceka cyakora ndabashimiye kubona mwaje hano rwose Imana ibahe umugisha ese ndashaka ko tuse nk'aho dusoza ariko hari somo wabwira abana bana b'abakobwa bitewe n'ikigero wafatiwemo bari muri ikigero cy'imyaka 18 gusubiza hasi niyo namagira abana b'abakobwa bitewe n'ibigeragezo bakunze kugwamo cyane cyane byo gushukishwa ibintu bitandukanye bikaza kurangira baguye mu mutego wo gufatwa ku ngufu gakuramo inda uburwayi se cyangwa n'izindi ngaruka zitandukanye inama nagira abana b'abakobwa ni ukwitwara neza kuko hari igihe umuntu aguhamagara nk'uko utazi iyo ugiye ukabona akugiriye nabi mw'ubwo buryo inama nabagira rero ni ukwifata ntibihutire kumva ibyo umuntu ababwiye ngo babishyiremo ukuri babyemere nama nabagira rwose ni ukwifata bagatuza kuko bene nk'uwo nguwo abaje afite ibirwara byinshi ahetse yabatera reka tugushimire kandi tubwire ngo wihangane ariko nagira ngo tubwire telefone yawe nimero yayo niba nta kibazo ndayireba kuko ntago nyizi mu mutwe kanyirebe nyibabwire okay nta kibazo rero reka dushimire abantu batandukanye mwadukurikiye ngire ngo mvuze cyane cyane ku kibazo cy'uyu mwana w'umukobwa ngire ngo bitewe n'ikibazo afite kimukomereye tubutse ko hano turi ni mu ntara y'Iburengerazuba na Akarere ka Karongi umurenge n'uwabwishyura niho twari turi mu rugo rw'uyu muryango uyu mwana ameze nk'abereye umukuru warwo bitewe n'ibibazo bitandukanye birimo mukomeze kugubwa neza rero gahunda zanyu zikomeze kugenda neza aho muri mu mpande z'isi zose hagiye hatandukanye IMPANURO TV ishakiro ry'amakuru yizewe.